dufite zirumvwa n'abacura Oh my God. Mfite inkuru aha. Hari uwitwa DJ Mifupa. Inkuru ya DJ Mifupa ikabamo Papa Bebe, ikabamo umuhanzi, ikabamo Narongo. Papa Bebe aricara arareba, atari ko ninde ngomba kujyana gucurangira uyu muhanzi ngo abe official DJ? Uyu muhanzi yari afite igitaramo i Yeriko. Mu DJ nawe arangije akagura agaterera hejuru, ati: "Nyiri umu DJ uzamuka ni cyane." Ati: "Bariya bamaze gukecura." Ati: "Ni wowe ukenewe." Ati: "Ikindi ugomba kugenda n'indege." Ati: "None si gahunda y'itike?" Ati: "Rero reka nkwereke, dufite ibintu byinshi. Wowe katisha itike, tuzagusubiza amafaranga, tunaguhembe." Mifupa arangije agenda aseka nk'imbere yabyaye umugore. Akagura akabangira ingata. Akarangira ingata, dore ko nabonye anareshya nk'igihembwe cya mbere. Andi makuru mugomba kumenya y'iyo nkuru y'uwo mu DJ ni uko kuva yagera muri Yeriko yaryamanaga na Papa Bebe kugeza igihe baviriye i Yeriko. Umwana aragenda, umupuri barapurika, benda kuwushwanyaguza, agaruka yabaye ubusenzegeri. Nk'akayunguruzo. Papa Bebe yagize atya, aravuga ati: "Muhanzi rero, sinshaka ko dutwara abanyamakuru b'abacurabwenge, turatwara ibi birimarima by'inkundarubyiruko." Bimwe bitazavuga ukuri. Biba bigenda aho bigeze bishutinga n'isazi biyibona Oya. bishutinga. Biranguye, iyo ubihaye ibiryo bikarya biba birangiye. Uyu ngo biba byarangiye. Hari videwo yacicikanye muri icyo gihugu ijyanye na gahunda porogaramu. Uwo mukobwa ni nawe wararanaga n'umuhanzi muri iyo hoteli. Aravuga ati: "Ibi bintu bimaze kuba too much." Hibukwa ikariso n'ingutiya yakuruwe ubwo umuhanzi yari yataramiye igarirayo. Igihe yajyaga muri bya bitaramo by'igarirayo. By'igarirayo. Agakurura isurujipe n'ingutiya. Agakura isurujipe n'ingutiya, biza kubabaza Mama Bebe, kuko yari yagiye kureba ikibanza giherereye mu gashyamba k'i Getsemani kugira ngo abone kugaruka i Yerusalemu. Hanyuma rero mu kuhagera, kiri no muri ibyo yari akinatwita impanga, Narongo abibonye acika ururondogoro. Tunabibutsa yuko, tunababwira yuko i Yerusalemu hahise hashya. Papa Bebe yari ari kumwe n'umuhanzi i Galilaya, arangije arabimubwira ati: "Hahiye." Ni nawe wakwirakwije yuko kuko Narongo yaje kuza aranahukana, famille ngo zirahaguruka zirahagarara, baturiya si umukwe, aragateterwa, aragakubitwa n'inkuba, arakagwa ku gasi. Ati: "N'ubundi uriya mukwe narababwiye ngo aravuga." Papa Bebe se? Ibanga nicyo yibagiwe ngo ni nasema buriya ni injajwa y'umugabo. Nk'umugabo. Papa Bebe i Yerusalemu. Ariko asa n'amagambo n'ubundi. Aravuga, ni nawe wagiye gukwirakwiza.